Nitwa Murerwa Maria, umukozi w'akarere ka Kamonyi ushinzwe uburinganire n'iterambere ry'umuryango. Nubatse, mfite imyaka 48 y'amavuko, mfite umugabo n'abana 6. Iyi gahunda ya EVC itaratangira, twakoraga neza akazi ku bijyanye n'uburinganire. Ariko hari intambwe twari tutarageraho aho twakoraga abaturage ariko bo tutazi icyo batekereza ku byo tubakorera kwa byaba ari byiza cyangwa ari bibi. Ariko aho tumaze kubonera gahunda ya EVC byatumye tumenya icyo abaturage dukorera batekereza, ubwabo bakagaragaza serivisi bahabwa n'icyo bifuza, bityo byatumye tubakorera ikibanogeye ko tubakorera tugendeye ku cyo bo basabye bishingiye ku ikarita nsuzumamikorere dukoresha. Iyi karita nsuzumamikorere rero byatumye tubona iha ubwisanzure abaturage, iha ubwisanzure, iha uburenganzira abo dushinzwe kureberera uko bahabwa icyo bakeneye uko babyifuza. Ikindi kandi byatumye natwe ku ruhande rwacu ari abayobozi, ari mu nzego z'umutekano, ari mu nzego z'ubuzima, serivisi twatangaga tubasha kuzikosora, bigatuma tubona icyiza abaturage bakeneye ko tubakorera, bityo natwe bigatuma turushaho kunoza imirimo dukora. Tukaba twifuza rero yuko bikunze iyi karita nsuzumamikorere yahabwa abaturage bose, kubera yuko tubona igera ku baturage bakeya. Ikindi kandi tubona ni uko iyi karita nsuzumamikorere yafasha n'urugo ubwarwo rukabasha gutera imbere, kandi ikagera no mu tugari twinshi dushoboka, kuko ngubu tuyikoresha mu tugari tune gusa mu mirenge ine yo mu karere kacu, uburyo tubona ari ahantu hatoya ariko dukurikiza ibyiza byayo. Tukaba twifuza yuko yagezwa ku baturage benshi bashoboka ndetse no ku rwego rw'ubuyobozi, natwe ubwacu tukayihabwa tukisuzuma. Ibi rero tubona bizadufasha.